Bene data bakundwa b'umwami Yesu Kristo, mwese abakurikira izi nyigisho tubahaye ikaze mu biganiro bya SAVEUR DIVINE. Ibi biganiro mu bitegurirwa n'abavugabutumwa bwiza batandukanye, akaba ari umuhamagaro ugendera ku ijambo ry'Imana byanditse mu gitabo cy'ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo ibice 24 umurongo wa 14. Kandi ubutumwa bwiza bw'ubwami buzigishwa mu isi yose ngo bube ubuhamya bwo guhamiriza amahanga yose, nibwo imperuka izahera ko ize. Ibi biganiro mubikurikira ku channel ya YouTube yitwa SAVEUR DIVINE. Tubifurije kugubwa neza. Imana Data ari nayo so ibaha umugisha. Yesu ashimwe bakundwa bene data, ndabasuhuje cyane mu izina ry'umucunguzi wacu Yesu Kristo. Ndabifuriza umugisha w'Imana. Ni mwene so MUTUYEMUNGU Jean Pierre baramutsa. Ndabifuriza kugubwa neza mu mwami wacu. Nguhaye ikaze mu ijambo ry'Imana. Tugiye gusoma mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo ibice 13 umurongo wa 24. Matayo 13 turahera ku murongo wa 24. Haravuga iby'ubwami bw'Imana n'ubundi. Boneho gushimira bene data bambanjirije mu kuvuga kuri ubu bwami bw'Imana, kandi nkomeza kukurarika n'ubundi kugira ngo ukomeze gutega amatwi, ariko cyane umwuka wera gushoboze kumvira. Reka dusome duhere ku murongo wa 24. Haravuga umugani w'urukungu mu masaka. Nuko abacira undi mugani aravuga ati, ubwami bwo mu ijuru bugereranywa n'umuntu wabibye imbuto nziza mu murima we. Nuko abantu basinziriye, umwanzi araza abiba urukungu mu masaka aragenda. Nuko amaze kumera no kwera, urukungu narwo ruraboneka. Abagaragu be baraza babaza umutware bati, mutware, ntiwabibye imbuto nziza mu murima wawe? None urukungu rurimo rwavuye he? Ati, umwanzi niwe wagize atyo. Abagaragu be baramubaza bati, noneho urashaka ko tugenda tukarurandura? Nawe ati, oya, ahari nimurandura urukungu murarurandurana n'amasaka. Mureke bikurane byombi, bigeze igihe cyo gusarurwa. Mwisarura nzabwira abasaruzi nti, mubanze muteranye urukungu muruhambire imitwaro rutwikwe, maze amasaka muyahunike mu kigega cyanjye. Imana ihabwe icyubahiro. Murakoze cyane. Ndagira ngo tuganire dukomeje kumva ubu bwami bw'Imana. Aha ni Kristo wari urimo aganira, ariko aganira mu migani. Hanyuma ubwo yari arimo avugira mu migani, ariko agenda avuga ku bwami bw'Imana. Ubwami bw'Imana yavuze iby'umubibyi hejuru, hasi muraza kuhasanga akabuto ka sinapi, muzasanga n'indi migani myinshi. Havuga umugani w'izahabu n'imarigarita n'urushundura, muraza kuhasanga inyigisho nyinshi yagiye avugira mu migani. Ariko kandi iyo migani yari ifite icyo ishaka kwigisha. Ahangaha yerekanye umugani ukomeye avuga iby'ubwami bw'Imana, avuga umubibyi kandi waje noneho akabiba imbuto nziza mu murima we. Ngo nuko abantu basinziriye mu gicuku, haza umwanzi, haza undi nawe azana ibijya gusa n'amasaka ariko byitwa urukungu abibibamo. Hanyuma ngo bitangire kuzamuka, umurima utangiye kwera, haza kuboneka ko harimo urukungu, haza kuboneka ko mu masaka hivanzemo ibindi bintu bitari amasaka. Hanyuma abahinzi ngo barabibona, kandi bihuta cyane baza kubwira nyir'umurima bati, mutware ko duheruka waraduhaye imbuto nziza y'amasaka, akaba ariyo twateye, ariyo twabibye, none ko tugiye mu murima tugasanga hariyo n'ibindi bitari amasaka, n'ibindi bitari imbuto, hariyo urukungu.
ngo kandi bahita bamubaza ijambo rikomeye ribaza ngo mbese urashaka ko tugenda tukarurandura? Hanyuma ngo nyir'umurima agira amakenga aravuga atoya, kubera ko imizi yose iri hamwe kandi bikaba biri kumwe, mushobora kurandura urukungu ariko n'amasaka akabigenderamo. Ahubwo aravuga ngo nimube muretse, hanyuma mu gihe cy'isarura nibwo ibintu bizatandukana. Nzabwira abaje gusarura abasaruzi, mbabwire ngo nimubanze mufate urukungu muruhambire imiba murutwike, hanyuma kandi amasaka nayo muyahunike mu kigega. Yari arimo avuga iki Kristo? Yari arimo avuga iby'iri torero turimo rya Kristo, ko hari n'izindi nyigisho zaje, n'umwanzi yaraje Satani abiba imbuto mbi ayibiba mu bantu. Hari inyigisho z'ubuyobe, hari inyigisho mbi, hari ubuhanuzi bupfuye nk'uko umuhanuzi Daniyeli yabivuze. Umwanzi ayobesha abantu kubasheshyenga n'inyigisho mbi zituma batava ku cyaha, zituma bakunda kuba mu madini n'amatorero, bakabatizwa bagakora n'imirimo y'Imana ariko ntibere imbuto. Na Yesu yabivuzeho avuga iby'iyi minsi y'imperuka, na Pawulo yandikira Timoteyo yarabivuze ngo abantu bamwe bazigwiriza bigisha bahuje n'irari ryabo, bazajya bigisha ibintu bisa n'ibyo bashaka gusa. Abo bantu badashaka guhinduka, ahubwo bakunda ibibanezeza aho gukunda Imana. Ngo ikimenyetso cyabo bazaba bafite ishusho yo kwera ariko bahakana imbaraga zo kwera. Bivuze iki ibyo? Biravuze ngo ni abantu bashaka kwitirirwa Yesu, bakaba no mu itorero ariko badashaka kureka imirimo mibi. N'ushatse kuyivugaho aba umwanzi, ntakundwa. Ariko kandi mwibuke ko ijambo ry'Imana ni umuti, ni inkota, niryo ridukiza, niryo ritweza. Haleluya! Yesu yaravuze ijambo ryiza aravuga ngo none mumaze kwezwa n'ijambo ryanjye nababwiye, noneho musabe icyo mushaka muzagihabwa. Ijambo rireza, ijambo riratunganya, ijambo riragorora. Birasobanuye ngo umunsi w'umwami wacu utaragera ngo impanda ivuge, abasaruzi baze, dukwiye kwireba neza, tukitegura ubugingo bwacu tukabutunganya, kugira ngo tutazaba muri ba bandi babwirwa ngo sinigeze kubamenya. Kandi ngo mwibuke ko bazavuga ngo twarahanuye, twarigishije, ariko ngo abo bantu bazaba bafite imirimo mibi nubwo bitwikiraga imyiza yo mu rusengero. Imana ikugirire neza, Imana igushoboze kurwanya icyaha no kureka ingeso mbi zose mu izina rya Yesu, kugira ngo umunsi abasaruzi baje uzaboneke uri mu bwami bw'Imana, uzaboneke mu masaka, uzaboneke mu babwirwa ngo nimuze mwebwe mwakiranutse mwinjire mu munezero wa shobuja. Ndagushimiye, Imana iguhe umugisha, Imana ikunezeze muri byose, izina rya Yesu Kristo, amen.